SHOAM Pilot Ambassador nkuko twari tumenyereye ngarutse mbabwira ko tugiye kurebera kuri SEC cyangwa se CS ndi na Lipo urubanza bafitanye niko twari tugiye tubabwira ko tugiye kugaruka atari cyo kiganiro tugiye gukurikizaho mbabwira ko tuzatugaruka dukora ku topic ku gihe kirambuye kandi nanone kitarambiranye kugira ngo buri muntu wese abe yakumva gahunda uko ipanze neza. Ubu ngubu rero tugiye kurebera hamwe iyi gahunda zose amakuru agiye atandukanye ku ma platform agiye atandukanye agenda avuga agaruka kuri XLP ndetse na liposeke n'ibindi byose bigiye bitandukanye ndetse na quantum financial system aho gahunda ya nesara na gesara igiye igeze n'ibyo bagenda batangaza. Niyo mpamvu rero weho watera agatebo ukicara ugakurikira Pi Pailot Ambassador kuri Pi Pailot SHOAM ndetse na Rwandan GCV Ambassador SHOAM Pilot. Rero reka turebere hamwe amakuru yose ukuntu ameze n'ibigenda bivugwa ndetse na gahunda ya Lipo, gahunda ya CS. Iyo tuvuze CS tuba tuvuze mu magambo asanzwe ni International Commission Exchange for Exchange, ikigo gishinzwe kuba cyamanaginga amafaranga ya cryptocurrency ku isoko ku bijyanye n'amategeko amategeko yose agenga ifaranga ry'ikoranabuhanga. Rero niyo tuza kujya tugarukaho cyane, ariko muri kano kanya reka duhere kuri gahunda za mbere. Mu munsi ishize rero amakuru yagiye atambuka ku mbuga zigiye zitandukanye, aba influencer ibyo bagenda bavuga, ama platform ibyo agenda atangaza kuri XLP n'ibindi byose, imishinga yose kugenda ikurikirana no ku byose bigiye bimeze nibyo tugiye kugarukaho muri uno mwanya. Wowe rero wa mininze cyangwa se wibitseho XLP, XLM n'izindi coin zigiye zitandukanye, nubwo zo ntajya nkunda kuzigaruka cyane ariko zirahari nyinshi cyane zo muri ETF cyangwa se TF zitwa zigiye zitandukanye ziribakiye kuri XLP ledger. Umuntu wese ufite coin ifite ahantu ihuriye na XLP ndumva yatera agatebe mu nda akicara agakurikira amakuru ko agiye ameze n'ibikorwa byose bigiye bihari kugira ngo tube twagendana. Aha ngaha rero wowe turakora subscribe kuri Pi Pailot Rwanda, nakubwira ngo banza wicare ufate pause maze wiyunge ku muryango kuri channel yawe, guha amakuru yawe ukeneye ku gihe, kandi kugira ngo byose bibe byagenda neza ubashe kumenya amakuru y'ubukungu aho bwerekeza, cyane cyane bw'ikinyagihumbi turi kwinjiramo, kugira ngo ube wabasha kugendana n'igihe. Aha rero muri gahunda yari imaze kuba ko mwe mumaze gukora subscribe, rero abo ngabo nibuka turebere hamwe gahunda ukuntu ipanze. BRICS mu minsi ishize mike cyane yari imaze kugira ikintu kimwe, yari imaze gutegura ama event agomba kuba yabaho mu bikorwa byo kuba byatangira kuba bakoresha XLP cyane kandi bifite inyungu aba holders cyangwa se abantu bayibitseho. Igikorwa cya mbere rero cyari kuba hagati kuva ku itariki 22 kugera ku itariki 24 aho XLP BRICS yari imaze gusubitinga gahunda yo kuba yakora ikintu cyitwa Kazalian Russia muri Russia, aho bahuye bagakora ama event bakaganira kuri gahunda z'ibikorwa byose bya BRICS na XLP ukuntu bigomba kuba byakorana, ndetse binategura na event ya Swift system kugira ngo babasha kuyihindura XLP Swift ya Russia yakoreshaga ibe yabasha kuactivatinga mu bigo by'iwabo byose ndetse no mu turere hose. Swift event yagomba kuba guhera mu kwa 10 kuri 24 kugeza kuri 24, aho bagendaga bihuriza hamwe n'Ubushinwa bafata Swift system bakagenda bazihuza. Byose byabire muri Beijing muri China kugira ngo babasha guhuza transaction payment zabo zibasha kugendana. Ari byo rero bigeraho inyungu cyane cyane aba holders bibitseho zino coin, kuko mu minsi iri imbere rwose itarambiranye iza kuza kuba irimo irakoreshwa. Nkuko rero ndabakoreye ikiganiro kibasobanura ku bijyanye na XLP ya public ndetse na XLP private. Icyo kiganiro kibateguriye muraza kucyumva neza, babandi mujya mumbaza muti ese ni ukubera iki tubona platform nyinshi zigenda zigira na partnership na XLP ariko tukana XLP itarimo iragenda izamuka mu gaciro kandi byarazamutse. Ibyo ngibyo muzabisobanukirwa mu kiganiro nza kubaha namaze kubategurira, ariko ntarabaha kivuga ku cyo bita public ledger ndetse na private ledger XLP. Muza kumenya ahantu biza kuba bitandukaniye kuri mwebwe mwaholdinze zino coin XLP cyangwa se coin zose zishamikiye kuri iOS International Organization for Standardization 2022. Ibyo ngibyo rero niho muza ko mwabisanga. Indi event yari kuba ni Federal Reserve Bank, mbibutsa ko Federal Reserve yo nyivuze bamvuze Central Bank yo muri Amerika. Rero gahunda yabo yose uko bari bagiye bayitegura bakora amanama agiye atandukanye kugira ngo bihuze n'uwitwa Bloody
Bradley House ari we chairman wa Lipo, ugomba kuba agenda akurikirana ibintu byose biba biri kugenda biba. Inama rero akoranye na Federal Reserve ndetse na Lipo nyine nyirizina yagombaga kuba hagati 22 na 23 kugira ngo bagende babiganiramo. Ibyo byose rero bikaba ari inyungu ku bantu babashije kuba bakwibika XRP, kuko rwose mushonje muhishiwe mu minsi mike yaraba yaza kuba yabageza imbere. BRICS rero ikomeje kurimbanya igenda itegura system payment zayo zose zibasha kuba azadufasha gukora amatransaction muri XRP acrossinga Uburusiya bwose ndetse n'ahandi hose hagiye hatandukanye, bagaragaza uburyo bigisha abaturage babo ko babasha kujya bakora izo payment mu buryo bugiye busanzwe binyuriye mu byo bita new demo of payment system BRICS yabashe kuba yakoreshwa. Ibyo ngibyo rero ngira ngo ni ibintu byo kwishimira ku bantu babitse XRP ko nabo babasha kuba bazigura. Iyo tuvuze XRP tuba tuvuze umwami w'amakoini yose y'ifaranga ry'ikoranabuhanga mashyashya muri quantum financial system. Twavuga XLM tukaba tuvuze queen cyangwa se umwamikazi, twavuga XDC tukaba tuvuze umwana wabo bombi bagiye babyara. Rero niyo mpamvu wowe wibitse izo coin tuza kugenda turebera ngo ziri muri Rainbow coin cyangwa se umana kureba ikiganiro cya 28 kuri Pi Pailot Rwanda uraza gusobanukirwa Rainbow coin icyo iricyo. Rero reka tugende turebera hamwe andi makuru uko agenda atangaza. BRICS rero yamaze kuba yashyira hanze iyo demo yo kuba yakwigishiriza abantu mu buryo bwa successful kubikuza no kubitsa mu buryo muri payment zo zishobora kuba zabaho ku bijyanye na transaction muri BRICS ifitanye na XRP, kugira ngo ibintu bibe byabasha kugenda neza. Ibintu byose kubitegura kugira ngo uno mwaka uze kurangira ibintu byose biri ku murongo, ku buryo amatora arangira XRP na BRICS bitari ko byatangira kuba byagenda bikana. Bradley House we akomeje kuvuga ko adashidikanya ko XRP ariyo igiye kuba iya mbere ku isoko mpuzamahanga ry'ifaranga mu myaka 2 igiye kuza, ndetse yifatanyije n'icyo bita XRP USD kuzakora nka stable coin igomba kuba yakoreshwa muri CBDC ya buri gihugu cyose, kugira ngo tubashe kuba twayivunja direct declaration ya 1-to-1. Iyo XRP Lipo rero USD yengo izasohoka mu mpera z'uyu mwaka, nayo bageze kure bayitegura gahunda yose. Icyo bavuga CEO rero Bradley House akomeje kuvuga ko says is act outside on the law cyangwa se SEC, reka bari ko mbivuga ko ariko tumenyereye kubivuga no mu Rwanda, ariko ubundi ni CS niko bayivuga. Iyo ngiyo rero baravuga ko uko biri kose imaze kujya hanze y'amategeko kubera ko imaze nko yabaye maze gutsindwa. Rero baravuga ngo uko babyagenda kose guverinoma yose uko yaba yibiteganya isizi ikeneye kuba yahagarikwa na Donald Trump nyuma yuko amatora amaze kuba yajyaho. Rero Donald Trump afite gahunda nyinshi zikomeye cyane kuri no SEC yo kuba yagerageza kuba yayihagarika cyangwa se akayihindura umuyobozi. Nabyo tugenda tureberaho nyuma yuko icyo gikorwa kiza kuba cyabaho. Donald Trump rero namara kushyirwaho ateganya ibikorwa byinshi cyane byo kuba mu nyuma y'amatora ko ino Lipo ashobora kuba yayishyira imbere maze ikitwa SEC cyangwa se SEC akagihindura amategeko abayobozi bakigenga, kubera ko bose bari inyuma y'abitwa deep state bakunda kuba babangamira ubukungu kugira ngo bashyire mu bikapu byabo amafaranga y'isi yose bagenda bayanyereza. Ibyo ngibyo rero bayamanipulating nibyo Donald Trump arimo ararwanya. Niyo mpamvu bamurwanya isa bashaka kumukuraho cyangwa se kumwica, kubera ko abo nabo ntabwo boroshye cyane. Rero amategeko hari nuko SEC cyangwa se SEC gahunda yayo iko ipanze, turagomeza tuyirebera hamwe turebe aho urubanza rugeze nuko bigiye bikurikirana. Lipo rero ikomeje kuvuga ko ntacyo bivuze umuntu wari wese watsinda no mategeko yaba Kamala cyangwa se Donald Trump, nk'uko njya mbivuga ko ibyo bamaze kubaka barabyubatse, amatora nta kintu kinazahinduraho nubwo Trump n'undi akomeje kurusha amajwi Kamala, ariko n'ubundi baravuga bati uwo ari we wese uzatsinda no mategeko ntacyo bivuze. Greg Gensarades as a chair of the SEC is in number cyati minsi uwitwa Gary Gensara uhagarariye SEC minsi irabarirwa ku ntoki, yicaye kuri ntebe yo muri SEC ko n'ubundi azahita kurwaho
ubwo amatora azaba amaze kurangira. Ibyo ngibyo bikaba ari impinduka ikomeye ku bantu bafite XLP nka coin bagiye bibikaho. Bivuze ko rero bagomba kuba bari mu nyungu cyane, kubera ko ibintu byinshi cyane bizahinduka nyuma y'amatora, kandi mbibutsa ko amatora nayo yegereje, ni ku itariki 5. Rero si ngombwa ngo ujye hariya ngo duharire ngo ninde uzatsinda cyangwa ninde uzatsindwa, kuko ifirimbi ya nyuma nayo irahari izabyigaragariza. Niyo mpamvu rero uwo ari we wese watsinda no matora, imundi urugamba ruzaba rugeze ku musozo, kubera neza ko gahunda yo uko ipanze ni ibikorwa bikomeje kujya hejuru ubutitsa. Rero niyo mpamvu wowe utari biko XLP uyu munsi ntabwo rirarenga wakongera ukayigura, kubera ko iri kuri hasi, ariko nanone iri kugenda izamuka. Nabyo tukomeza kugenda tubirebera hamwe kugira ngo turebe ibyo ari byo uko bigenda bigaragara. Hano barakomeza batubwira ngo CEO akomeje kugenda agaragaza aho mvuze CEO mbavuze Brother Grand House, aravuga ko ino stablecoin igomba kuba yaza iri nka zahabu, kandi ibasha kuba yahagararira buri stablecoin iyo ari yose iri ahangaha. Iyo ngiyo ikaba ariyo yitwa stablecoin ya XLP yitwa Ripple USD. Igomba kuba backing by gold standard, ndetse ikabasha kunyura kuri stable zose, kandi ikaza kuba yubakiwe kuri liquidity ya XLP Ledger, kandi ikaza kuba ari coin yizewe nziza cyane. Igomba kuba idusimbuzira icyitwa XLP Ledger yacu, igomba kuba yagendana n'iri faranga turimo tugenda dukoresha. Iyo tuvuze rero Ripple USD, tuba tuvuze ngo ni XLP ari kuri stable coin imeze nkaho ari igiye gusimba icyo bita USD dollar mu buryo bwa relation cyangwa se bw'ivunja n'ivunjisha, cyane cyane ikorana n'ama CBDC digital currency and central bank ya buri gihugu cyose giholdings XLP as their currency, kigomba kuba cyakoresha muri cross border payment. Iyi rero nayo iri hafi ahangaha gutangira kuba yakoreshwa, nayo tugende tuyitega. Hano barakomeza bagenda batubwira ngo Ripple ikomeje gukora amanama cyangwa se inama zigiye zikomeye n'ibigo bikomeye cyane, zagiye ziba ku itariki 15 z'ukwa 10 kugeza kuri 16, aho yarimo irakorana na big players cyangwa se ibigo bikomeye cyane muri finance, bagirana imikoranire, baganira ku mikoranire kuri partnership zigenda zigire ku cyo bita financial services. Ibigo icyambere hari hano Western Union, ikindi ni CMA Group, Robinhood, Grace Kelzinge najyana nirasobanura kenshi cyane ibigo bikomeye cyane muri finance, ndetse na FBK bank, PayPal tuzi twese na ANCHEX ndetse na Upholding. Abashoramari bishyiriza hamwe bakagenda babika. Abo bose n'ibigo biri tayari gukorana na XLP muri finance zabo zose. Rero byinshi cyane bikaba biramaze kujyana partnership. XLP rero urumva ko iticaye idatuje, bishatse kuvuga ngo rero wowe wayibitseho ntugihangayike igihe icyo ari cyo cyose, mu minsi mike uraza kubona yatumbagiye. Ari nako muza gukurikira ikiganiro n'abategura kivuga kuri XLP Ledger private na XLP Ledger ya public, aho bigiye bitandukanira n'impamvu mwibaza impamvu amafaranga atarazamuka, kandi igihe kigeze ibigo byinshi bigenda bijyana partnership none umushinga wa XLP Ripple. Niyo mpamvu muza gufata akanya kagikurikira, ndaza kukibaha nacyo uko bigenda bijya ku murongo neza cyane. Rero ibi bigo byose bimaze kugenda bigirana amasezerano na XLP, murumva ko ari finance y'isi yose, kandi ihurizwa n'abantu bose ku isi yose, uruhande rwose ku nguni zose za buri gihugu, aho buri muntu wese azisanga ari muri system ya XLP Quantum Financial System, aho bibasha kuba byagendana. Rero wowe tuba turi kumwe tugendana, ndatekereza ko udashidikanya ku makuru aba agenda ahari. Tugaruka kuri Nesara na Gesara, ibyo bagenda bavuga ko abantu benshi cyane barimo barahomba amafaranga yabo, assets zabo, coin zabo baholdinze muri exchange izarizo zose. Ngenge mbabwira ngo exchange yose mufite mutazi neza ko iri connected na Ledger, XLP Ledger iyo exchange rwose ndababwiza ukuri ko amafaranga yanyu mwakayakuyemo mukayashyira mu cyo bita XLP Ledger, mugiye muri Stellar Expert cyangwa se XLP Ledger blockchain n'ubundi mukaba mwayabika, ariko nanone ikaba nanone iri connect kuri Robust Vote kugira ngo ubashe kuba wacunga umutekano uhagije. Rero barakubwira ngo rero ngo wabyizera utabyizera, ngo abantu benshi cyane bamaze gomba amafaranga yabo kubera iki, ngo rero ikintu ukeneye
nuko ushobora kuba wafata coin zawe zose ziri kuri iOS 2022 coin kuri exchange iyo ari yo yose, ubundi zidafite umutekano aho zaba ziri hose uzibitsa, ahubwo icyo ukeneye no kugomba kuba washyira kuri wallet recommended iri recommended by KFS Ledger. Iyo ngiyo kandi ikaba ari wallet yizewe ifite umutekano uhagije. Iyo ngiyo ngira ngo murabizi ni install account ku bantu batarayifungura, muri ni ikiganiro cya 20 muyifungure ubundi mwoherezo amafaranga yanyu. Coin ziri kuri iOS 2022 ziri mu cyo bita XLP, XDC, Aligana, IOTA na XLM ndetse na Bitcoin n'izindi zigiye zitandukanye bagenda bongeraho. Izo ngizo rero mu minsi mike ziragenda zikolapsinga, rero wowe utagenda uzihindura, niyo mpamvu mugenda mubona zimanuka buri munsi zikongera zikazamuka, ariko nanone ugasanga uko zimanuka cyane ni birebire, biri ku kigero cyo hejuru kurusha uko zizamuka. Rero amafaranga yanyu yabarimo aragenda akendera, niyo mpamvu mugomba kuzikuramo mukazishyira kuri Stellar account, aho ziba ziteguye ko nyuma y'amatora zizagenda zikubyarira indi nyungu, zikazagenda zizamuka cyane birenze nuko wazisanga zabaye zero amatora amaze kurangira. Rero iyo boro yose ufite, umutungo wawe wose wibitseho ahantu hariho hose, icyo usabwa no kuba wagomba kushyira muri asset cyangwa se blockchain iri recommended by XLP Ledger iri kuri KFS Quantum Financial System, ngo nicyo biba bivuze. Rero wowe ubujya ukibishidikanyaho cyangwa se utarabyumva neza, wamenya neza ko umutekano wawe uhagije uri kuri XLP Ledger binyure kuri Stellar account expert yawe. Izi ngizi rero ni zimwe muri coin tuba turimo turavuga ziri kuri XLP Ledger. Izo ngizo rero zikaba arizo Rainbow coin nagiye mbasobanurira. Izo ngizo muba muri kugenda murebera umunsi ku wundi. Iya mbere ni Lipo, nicyo zigiye zishinzwe, zigomba kuba zimeze Constellation, XDC, XLM n'izindi zirwa Hydra ndetse na IOTA na Cospa, Algrande, Quantum ndetse na LCX. Izi ngizi zose zigiye zifite ibyo zigiye zimaze. Gahunda yazo rero zimwe muri zo arizo zirimo muri Rainbow coin, nkuko mugenda mubireba mubibona ahangaha. Icyo bita Lipo yo icyo ishinzwe kumanaginga n'agaciro k'amafaranga y'abantu bose azenguruka umupaka, cross border payment transaction asset, ikabasha kuba yaya lininga, akabasha kuba yabasha kugera ku muntu neza kandi nta kibazo kiba kirimo binyure kuri cross border transaction. Izi ngizi zindi zigiye zishinzwe ibintu bigiye bitandukanye, cyane cyane XDC yo ishinzwe ubucuruzi mpuzamahanga ku cyo bita contract network cyangwa se amasezerano ushobora kuba wagirana n'ikigo gishinzwe Decentralized of Trade cyangwa se Trade Finance iyo ari yo yose. XDC ni kishinzwe kugenda managing ihuza ibyo bigo bifitanye traditional exchange trade finance binyuriye ku cyo bita XDC ndetse na Algo IOTA. Iyi ngiyi rero Stellar nk'uko tumenyereyo ishinzwe DeFi cyangwa se Decentralized Finance, ibyo bita cross border transaction. Cross border transaction rero nkuko muba muyimenyereye ahangaha, nuko mujya muri Stellar mukashwa mwakoreza amafaranga yanyu kuri system ya B2B. B2B bivuze ngo business to business, abacuruzi bose bari gukora ama business agiye atandukanye, ndetse hakanabamo na P2P, peer to peer trade, aho abantu bashobora guhererekanya amafaranga mu buryo bugiye butandukanye kugira ngo byabasha kuba byagenda neza, kandi kuri buri currency yari yose washaka, yaba digital currency cyangwa se fiat money yari yose, XLP ibasha guhuza na buri local payment y'uwanyu yose, ukabasha kuba wagendana nayo. Iyo bita Aligana IOTA ishinzwe kuba ya protectinga umutekano wa buri coin yari yose, ishinzwe kuba ya cultivatinga cyangwa ikoreshwa cross border transaction payment. Iyo ngiyo yose ikaba ifite ikintu igenda ishinzwe. Ino Algrande yo icyo ishinzwe ni smart contract muri dApps ecosystem ya Pi network. Iyo ishinzwe kumanaginga icyo bita smart contract nkuko twagiye tuzibona mbere hose za solo ben contract bagiye bubakira kuri no platform ya XLP ndetse na Stellar expert. Ino Algrande rero niyo mpamvu yo ikishinzwe no kumanaginga icyo bita smart contract, amasezerano aba hagati y'abagurirana n'abandi bose ariko binyura muri Quantum Financial System. Buri coin hano yose igifite icyo imaze, wowe icyo ugomba kumenya no kuba ugomba kwicara ugashaka amakuru, ukamenya ibyo ari byo, ukamenya izo coin zose akamaro kazo, ukamenya coin zihurira muri Rainbow
coin icyo zigiye zishinzwe, kuko buri coin yose ifite agaciro, ifite n'akamaro kayo, kuko nababwiye ko Ripple as King ishinzwe cross border payment y'amabanki, XLM ikaba ishinzwe cross border peer to peer payment ndetse na business to business, ndetse Pi ikaba ishinzwe ubucuruzi business mu bucuruzi bunyure muri ecosystem ya Pi browser n'ahandi hagiye hatandukanye, kugira ngo umwe wese agende abe yabimenya. Izi ngizi rero ziri muri cyo bita Rainbow coin, muri ikiganiro cya 28 muzibone mwumve akamaro kazo no kuba twazibikaho. Kesi na Nesera rikomeza tugenda dushishikariza ko umuntu wese uzi neza ko abitse XLP yiwe na XLM, ikintu asabwa hani cya kindi kimwe n'ubundi, kuba coin izo zose yazishyira kuri recommended iOS 2022, izo ngizo akaba yabasha kuzibika, kubera ko igihe icyo ari cyo cyose azagenda zitakaza. Kuzitakaza rero kubera ko amabanki yose ari kugenda homba, kandi ibyo ngibyo twabivuze igihe kirekire, bamwe nuko mutabyumva muvuga ngo SHOAM babeshya ibintu bavuga ntabwo bibaho, mugende muri amafaranga amaze guhomba n'amabanki amaze gufunga imiryango kunangana, nibwo muzamenya ko ibyo mba ndi kubabwira ntaba nabirose cyangwa mba ntabitekereje, ahubwo nibyo biba byanditswe, kandi namwe ntimuhejwe gusoma, mwajya mukisomera mugakora research zanyu, mukareba amakuru, kuko amakuru aba ari ku karubanda, aba ari kuri buri wese, cyese utayakeneye niwe utabasha kuyabona. Rero no system XLP na XLM vuba aha ngaha turatangira kuba twagenda tuyikoresha mu buryo bwaguye, nk'uko mugenda mubona uko ibintu bigenda byerekezwa. Rero ngo buri banki zose ntabwo zizigira zibabwira amakuru y'uko zirimo zirahomba, kuko icyo zikeneye nuko zitagenda ko mukora amafaranga yanyu mwese vuba vuba, ahubwo zikeneye kuba zagira control ku mafaranga yanyu. Igihe cyose rero udakeneye kuba wahomba, no kugomba kuba wafata XLP zawe, coin zawe cyangwa se digital currency yawe, ukayikonvertamo XLP ndetse na XLM, maze ukabika kuri recommended wallet yiri kuri iOS 2022, kugira ngo ibintu byawe bibe byagenda neza. Niyo mpamvu rero uba ugomba gushaka amakuru nawe ukisomera, kugira ngo utazisanga warageze. Bavuga ngo iyi ngiyi rero ni imbuzi ya nyuma, aho bakubwira ngo ano mafaranga muba mugenda mudakoresha, ngo ugerageze wumve neza, ngo abo bantu barenga ibihumbi bahorudinze their asset muri unrecommended wallet through the link yari yose to the new quantum ledger will end to lose the asset in the earth. Igihe kirageze ngo babe batakaza coin zabo kugira ngo bigende neza. Aya ngana amakuru yatangajwe ku itariki 26 z'ukwa 10, ngira ngo murabizi ko atari kera cyane n'ejo. Rero wowe ufite gahunda y'uko wagiye usuzugura ibintu, amafaranga ukaba warayerekeye kuri unrecommended wallet zitari kuri KFS, izo ngizo rwose nakubwira ngo isani izashobora gusanga amafaranga yawe wayahombye, cyane cyane ko turi kujya ku matora. Ngo rero ngo ikintu cya mbere ugomba kuba wakora ngo guhera uyu ngubu, ngo nuko ngo wakwirinda igihombo cyari cyose waterwa no watakaza assets zawe, ngo ahubwo ukagenda ukazishyira kuri backed by wallet, ukabasha kuzishyira kuri recommended by XLP ledger, maze ukabasha kuba wabika digital zawe neza, kugira ngo ibintu byawe byagenda neza cyane. Abantu babipinga rero muzagenda mubibona ko ibi bintu nta gahunda y'ibinyoma iba yibereyemo, ahubwo wowe icyo ukeneye nuko ugomba kureba research yawe ukayikora, ukareba ikigufitiye akamaro, ukareba icyanya cyo n'ibinyoma, bundi ugakora ibyo ushaka. Ngo rero ugomba kumenya neza ko wallet yawe iri ku cyo bita XLP ledger, ukamenya ko digital asset yawe, aho ubitse asset zawe arizo XLP ndetse na XLM is connected to your quantum ledger, cyangwa se ihuzwa na quantum ledger account yawe, ku mutekano wose utajegajega, kandi nanone utazaba yagutakariza coin zawe XLM na XLP mu gihe waba wazishyize ahantu hatari likely kuri KFS. Ngira ngo murabizi neza ko account yizewe ni XLM Stellar wallet yacu tugomba kuba dukoresha, ariko kwibuka no gushyiraho icyo bita robust vote militarizing yayo, kugira ngo ube wakaza umutekano wawe, wirinde umuntu wese wazakwiba, kuko nesara na gesara na KFS ni ibintu bigendana na XLP na XLM, kugira ngo ube wabasha kuba wabikoresha. Rero wowe urimo urabona ikiganiro ukagenda ubirenze ingohe, jya umenya ko igihe cyose bizakuba ukabona amafaranga yahiye, ntuzavuge ngo ntiwabiri ubizi, kubera neza ko ibyo bintu byose biba ari iki
ngo rero ngo ugomba kuba wakwihutira nanone ko wabakinga account yawe with the KFS, ukabasha kuba wayikurikirana kugira ngo ibintu byawe byose bibe byagenda neza. Ubashe kuba before vote ledger, iyo account yawe mbere yuko ugira icyo uyikoresha cyose ukabanza ukayishyiraho umutamenwa wawe, ukabasha kwirindira umutekano kugira ngo wirinde icyo bita cyber attack, cyangwa se wirinde abantu bashobora kuba baguhakinga umaze gushyiraho icyo bita ledger vote. Ledger vote ngira ngo mwarayibonye, iyo wamaze gufungura XLP ukayihuza na robostra yawe, ubasha gushyiraho militarizing yawe ugufasha kuba warinda coin zawe ku buryo nta muntu waguhakinga, kubera ko iba yubakiye kuri IP address ya telefone yawe, nta muntu ushobora kuba waguhakinga. Ibyo ngibyo bituma rero uyu munsi tuvugana banki zose ziri busy kuri gahunda y'ibikorwa birimo biraba kugira ngo ube wabasha kuba wagendana nayo. Ibikorwa byose birimo biraba, banki ikintu birimo irakora iri busy mu buryo bwo kuba yafata because they want to take full kugira ngo bakontorora amafaranga yanyu mwese mu gihe cyose muba mutarayakuramo. Rero nibamara kuyakontorora bagasanga arimo aranahomba agwa hasi, uzisanga waragiye. Rero ugomba kuba wafata amafaranga yawe ukayashyira kuri XLP muri Stellar account yawe, maze ubundi ibintu byawe bikagenda neza. Amakuru rero ahari nuko ngo banki zirenga 35 zo muri Amerika zose zimaze gukolapsinga, kandi zo misoro 63 zikomeje kugenda zikolapsinga, aho zimaze gutakaza arenga biliyoni 517 bishingiye ku cyo bita FDIC igomba kuba igenda zimanaging izindi byose bigenda bibamo kugira ngo amafaranga yawe adahomba. Nuko ngo this is a wake call for everyone, hagabara buri umwe wese kuba fata yakurinda ibyo bihombo byose biri kugenda biba mu mabanki ari tradition kuba byamugeraho, ahubwo akabasha kuba yaswitchinga account ye kuri Stellar account KFS itari gifite ikibazo icyo ari cyo cyose. Aya makuru rero babanditse ntabwo abare impimbano, kuko murabibona ko abarayo yabaye mu gihe cya hafi ku itariki 24, ntabwo ari impimbano, n'ibintu biba birimo biraba aka kanya. Rero wowe ugomba kuba wabikurikirana. Barabigusobanurira rero rwose ko ibihugu bigiye bifite amabanki agiye akomeye, amafaranga biliyo 517 ntabwo ari nkeya tugendeye kuri according to the FDIC, cyangwa ikigo kigomba kuba cyamanaginga cyabara imibare y'amafaranga ukuntu agenda ahomba. Rero wowe ukeneye kuba wakwirinda ibyo byose, ngo you must make mistake kugira ngo utirinde kuba wakora ikosa iryo ryose muri kino kinyejana, aho turi kugenda twegera move closer with election. Amafaranga ugomba kuyahindura kuko uko tugenda twegereza amatora, ibi ngibi rwose mushobora kuzagenda muri kujya mu bihombo. Ngo rero ngo the finance cyangwa instability finance ijegajega, ayo ngiyo ntabwo izongera kuba yabaho, kubera ko traditional bank ziri kugenda zihomba. Umutekano wawe uhagije, amafaranga ya wose winjiza will no longer granted, ntabwo agifite garanti yo ko wayagumana amatora naramuka abayeho. Utarigeze uhindura icyo kintu, amatora akaba yarangira binagenze neza ukabona Donald Trump aratsinze, KFS yahita iba activated mu minsi mike yakurikira, ugasanga n'undi ibintu byose za cable zirazimye. Ngo rero kugira ngo byose ubyirinde ngo outdated, ngo kugira ngo byose ubyirinde ngo nuko ngo outdated financial institution ngo are now more than ever, ntabwo zizongera kubaho ukundi. Ngo crucial protection yourself, ugomba kuba wakurinda ku giti cyawe, KFS yawe ibasha kuba itagendana n'umutekano ndetse na transparency n'ubudasa, cyangwa se amafaranga anyuze mu mucyo, izo zose zizakurwaho. Ngo with quantum encryption zizakurwaho, ndetse na quantum yacu itabasha kuba yakwinjirwa. Ngo asset yawe iyo ari yose ubitse izaba ifite umutekano birenze na mbere. Icyo ukeneye nuko ibi byose byagiye bibaho, failures, ama corruption cyangwa se amaruswa yagiye abaho, we have seen it, ntabwo uzongera kubibona muri traditional bank. This system is built to give your control to the peace of mind. Ino system ya KFS control izabasha kuguha control ku mafaranga yawe, ndetse guhesha
amahoro mu mutwe wawe udahangayitse ngo amafaranga yawe araba yagira ikibazo icyo ari cyo cyose, ngo bibe byaguha byakurindira ubuzima bwawe ndetse n'ubutunzi bwawe ndetse n'akavuyo kose kageraga ku mafaranga yawe y'abantu bayahorana. Ngo ifi rero ngo niba rero utarigeze ukora switch kuri KFS ngo iki nicyo gihe cyo kuba wakwihutira kubikora, ngo nta gihe cyo gutegereza kindi ufite, ngo kandi wakwirinda kuba wakererwa kuko ahazaza ha finance hagezweho ngo is this time to embrace, nicyo gihe ngo habe hagerwaho. Rero wowe ikintu ugomba kuba wakora nuko wakwitondera ibiba bigenda bivugwa, maze weho ahubwo ukabikurikira ukabiha amakuru agiye arambuye maze ukagenda ugendana nabyo. Abarisaca rero bakomeje kuba bakora research zabo, baragaragaza ko top research ba mbere baragaragaza ko XRP ubwayo birigaragaza ko igiye kukubita byibuze ku madolari 98 kuri only XRP imwe mu masaha 24 ari imbere. Ino chart rero yagiye igaragara muri trading, kona bamenyera trading bagenda bakurikirana bagenda bibona ko candlesticks zigenda zitanga ibimenyetso byaho amafaranga cyangwa se isoko rigiye kwerekeza, rigaragaza ko rigiye kuzamuka mu gihe kitarambiranye cyane. Rero wowe wibitse XRP irinda nyamuneka kugenda uzikuramo uko iboneye, ahubwo utegereze wihanganye kuko nicyo gihe ngo zibe zazamuka. Grady House yakomeza agenda avuga ko is set to become ko XRP yashyizweho kuba yaba next Bitcoin cyangwa se ikaba yasimbura Bitcoin ahazaza, kubera agaciro ko izazamuka ikajya no ku bihumbi 10 pa coin XRP imwe yonyine gusa. Ibi ngiro ntago ari ibintu byo byina bihimbaga, na makuru abagenda avugwa umunsi ku wundi, gahunda ku yindi, ku buryo buri muntu wese abasha kuba yabyumva. Ariko nanone candlestick zagaragaje ko nanone mu minsi mikeya uko iri imbere uko irimo iragenda izamuka nk'uko muri murabireba, baratwereka ko ino XRP mu masaha ari imbere makeya final ahantu hafi ishobora kuba yagera ni ku madolari 26 kuri XRP imwe, kandi chart zikaba zagiye zigaragaza amakuru ko iryo zamuka risa nkaho ryamaze gutangira, kandi rikomeza kugenda rikomeza mu masaha agenda akurikiraho. Isoko rero murabona ko rikomeje kugenda rizamuka rya XRP. Rero wowe ufite gahunda yo ko wayikuramo ndakubwira nti wakwihangana, kuko XRP yo ikomeje kugenda igaragaza ibimenyetso byinshi cyane bigaragaza ko isoko rigiye kuba ryahindukira, rikaba twagenda tugenda tubikurikirana umunsi ku wundi. Amategeko yo akomeje kugenda yubahirizwa, ndetse n'intambara ntizibura kubaho, aho Israeli ikomeza kudeklarara intambara kuri Irani, kandi ibyo ngibyo byo ibintu bisanzwe ari nabyo tuvuga ko ibyo Dr. Nicholas yavuze ko tugomba kuba tubifiteho uburenganzira cyangwa se kuba twabihagarika n'ibijyanye n'ibiza intambara zigenda zitutumba. Izo ngizo zo ntimukazitinda kuko ntabwo mwazihagarika n'ubundi, niba ari zihazahungabanya ibikorwa byari byo byose bishobora kuba byahagarika umushinga wacu wa Pi Network kuri OM, byose bigezagerwaho. Kandi hari n'intambara zirimo ziraba kugira ngo ifaranga kuko idolari ribe ryateshwa agaciro. Izi ntambara nicyo zimaze ubu bwose ni ukugira ngo bagwishe idolari hasi, kandi rigenda mubona ko rigenda rikorosinga umunsi ku wundi, kugira ngo Bitcoin cyangwa se XRP ibe yacirwa inzira, ibe ariyo yakoreshwa ku isoko byonyine gusa. Intambara rero muba mubona umunsi ku wundi harimo iziba ziteganyijwe kugwisha ifaranga rimwe. Nta ntambara iba wundi ibaho idafite impamvu yayo inyamukuru. Rero nk'uko bakeneye kugwisha amafaranga amwe namwe bakazamura ayandi, urumva n'intambara bigomba kuba byagendana, kuko buri ibintu byose uno mushinga uri kuri politike cyane ndetse no kuri finance, kuko ni ibintu birimo birahangana, aricyo bita deep state ndetse n'icyo bita white hat na black hat. White hat ni Donald Trump, black hat ni deep state. Ayo miryango uko ari rero igenda ihangana, ishaka gushyiraho icyiza abandi bashaka gushyiraho ikibi, nibyo biteza zino ntambara zose. Ariko ntabwo tugomba kuba twazitindaho cyane kuko nibyo biba biri kuri gahunda. BRICS akomeza igenda ivuga ko yakomeza kuronshinga XRP Blood using the XRP net cyangwa se platform yitwa LipoNet, igomba kuba yakoresherezwaho XRP mu buryo bwo gufacilitatinga transaction. Burasha rero cyangwa se Uburusiya ntabwo bwicaye, urabona ko buba bwamaze kubaka platform zigiye zitandukanye zo kugira ngo babashe gufacilitatinga transaction zabo, ariyo yitwa LipoNet, igomba kuba yakoreshwa XRP mu buryo bugiye butandukanye, mu buryo bwo mu gihugu cy'iwabo ndetse no muri
muri BRICS yose uko ibihugu bigenda bikora ama transaction binyuriye kuri iyo organization bamaze kubaka. Ngira ngo murabona ko ibihugu byose biba biri tayari kuba byakoresha XRP kandi barashyizeho n'uburyo buziguye bugomba kuba bwagaragaza transactions zose ukuntu zigomba kuba zabaho. Repo buyback XRP institutional investors required more XRP. Ati abantu bari kugura XRP, ibigo bigiye bitandukanye abashoramari bagomba kugura XRP zirenze ndetse binyuriye ku cyo bita Reponet. Ya Reponet yatangiye no kuba yakoreshwa abantu bayigura XRP bakora ama transaction bagenda bayikoresha, kandi platform yo mu Burusiya bumaze kubaka kugira ngo managing payment z'iwabo zose. Umuntu waba ufite XRP mwumve ko mufite imari, mufite umwami w'isi yose w'amafaranga. Rero ntabwo mugomba kuba mwashidikanya ku cyitwa XRP. Ubaye nabashidikanya ahubwo ngubwo byaba ari ibindi bibazo byawe ku giti cyawe, kuko niba ubona ibintu byose XRP imaze kugenda igeraho mu gihe gito cyane, partnership imaze kugirana, ukaba ugishidikanya kuri XRP, icyo ngicyo cyaba ari ikibazo cyawe, ntabwo cyaba ari ikibazo cya systeme ihari cyangwa se muri rubakwa, ahubwo nuko waba nawe urimo urirengagiza kubw'impamvu zawe ku giti cyawe bitewe nuko ubibona. Ariko nanone ni amahitamo yo kubibona uko ubishaka. Ariko XRP is the king of financial system, KFS quantum financial system igiye kuba yahindura finance y'isi yose. Rero akazi karakomeje, namwe mugomba kuba mwagenda mubireba umunsi ku wundi rero kugira ngo tube twagenda tumenya ibyo ari byo. Tokenization partnership announced the XRP ledger. Nkuko na mujyana na XRP nyine nkuko tubigarukaho igenda igira na partnership n'ibigo byinshi bigiye bitandukanye ku bantu bashaka kugenda abayibikaho. Ndumva ko ari cyo gihe cyo kuba mwayikoresha. 1 billion ikaba yabaze kuba tokenized muri XRP ledger. Amafaranga agenda ashyirwa kuri XRP ledger ari byo muza gusobanukirwa mu kiganiro n'abateguriye cya private ledger na public ledger. Hano bigiye bitandukanira, n'impamvu mbona mwe hariho agaciro kari hejuru, kandi twavuga ko XRP ifite agaciro. Ibi byo mugenda mubibona mu kiganiro Pi Pailot Ambassador SHOAM and GCV Ambassador Rwanda aba yabateguriye kugira ngo mwabasha kugenda mubirebera hamwe kugira ngo tubashe kuba twagendana gahunda kuri gahunda. Urugendo rero rw'uru rubanza uko rugiye rupanze niho tugenda tugaruka tubireberaho, aho gahunda uko yari ipanze yose nibyo nsorezaho kugira ngo bagaruka bibasobanura ko nanone inama yagiye ivuga ko Congress just said about XRP ko igomba byibuze kugera ku madolari 29.19 kugira ngo bitewe n'urubanza ahantu rugeze rwa SES cyangwa se seke nkuko mubimenyereye mwebwe. Ariko ubundi amafaranga ya XRP yo ni imari izitse mwibitseho isaha iyo ari yo yose, biraza kuba bigenda neza cyane. Hano barakomeza batubwira gahunda nziza cyane imaze kugera kure, aho icyitwa XRP ledger cyamaze kuba integrated muri MetaMask. MetaMask rero mu masaha 24 arashize, ariko ino gahunda ikaba yarabaye ejo ku itariki 23, aho MetaMask tusanzwe tumenyere turimo turakoresha barimo barayishyiramo XRP ledger. Ibi ngibi bikaba ari ibintu by'agaciro ku ba holders ba XRP, kuko ibi ngibi biraza gutuma ngo account ya technology company breeding XRP ledger yamaze gutangaza ko uyu munsi blockchain is now available on biggest non-custodial wallet ariyo MetaMask. XRP ledger yamaze kugera muri MetaMask, kandi ibi ngibi bikaba bishoboka ko XRP ledger igomba kuba igaragara muri MetaMask. Ibi ngibi bishobora kuvuga mu yandi magambo ko XRP ledger igiye kuba yagera kuri 30,000,000 users, monthly active user bakora buri kwezi bakura muri MetaMask integration kuri XRP ledger. Iri ngiri rero ni ikindi kintu gikomeye cyane. Niba XRP ledger yamaze kujya no muri MetaMask, mu minsi mike murabasha kuba mwashyira XRP zanyu muri MetaMask, mubasha kuba mwakoreza amafaranga cyangwa mwabasha kuyavunjamo binyure ku cyo bita DeFi cyangwa se Decentralized finance yo muri MetaMask. Rero aba bantu muba mufite
ikibazo kuri XLP mwirinda kuba mwashyiramo amafaranga yanyu aho ngaho rwose muhangayikira ubusa. Ariko nanone ikintu cyitwa finance ngiye ntago mbabwira ngo mujye gushora, nawe ubwawe ugomba kwikorera research yawe ukabasha kumenya, kuko ngiye ntago ndi financial advisor, ahubwo ugomba kuba nawe wakora research yawe ukareba ibivugwa koko niba hari icyo byakumarira, niba hari icyo byagufasha ukabona kubikora cyangwa se ukabireka, kuko nejo bundi amahitamo abara yawe ntabwo aba ari ingenzi. Ngiye mba ndi kubereka amakuru y'ibihari y'ibyagiye bivugwa nawe ubwawe ukifatira umwanzuro wawe. MetaMask rero kuyibonamo XLP Ledger bishatse kuvuga ko rero nawe ubwawe ari ikintu gikomeye cyane, kuko MetaMask murayizi abantu benshi bayikoresha umunsi ku wundi, bivuze ko barenga miliyoni 30. Ni ikintu gikomeye cyane kizamura ndetse agaciro na utility ya XLP, ku buryo ibintu byose biba byagenda neza, ku buryo buri muntu wese abasha kuba yabimenya gahunda kuri gahunda. Ati XLP rero umuvuduko wayo uri hasi cyane, kandi ibasha kuba yaba global adoption cyangwa se yakwakirwa n'isi yose mu bijyanye na cross border transaction. Ibyo ngibyo tujya tubigaruka igihe kirekire cyane, ngo rero ugomba kuba wahitamo ahazaza hawe muri digital finance yawe utagiye kuba wabura. Ati rero aho kugira ngo ube wahomba, wakwihutira kuba wafata don't miss out to swap your Solana cyangwa se indi crypto coin iyo ari yo yose, kuba wayiswapingamo icyo bita XLP kugira ngo wirinde kuba wayatakaza. Fata coin zawe izo arizo zose ubitse, yaba Solana cyangwa se izindi other coin izo arizo zose, uzikonvatemo XLP kugira ngo usecuringe umwanya wawe wizewe udafite ikibazo icyo ari cyo cyose, kugira ngo ube wajya muri financial system imeze neza utaza kuba wahura n'ikibazo. Ibyo ngibyo rero ni ibintu biba bigiye bisanzwe. Ati amakuru menshi kuri Twitter cyangwa se kuri X agenda atambukaho avuga ko abajaji cyangwa se inkiko zishobora kuba zahagarika urubanza rwa sex cyangwa se seke appear and sense missed impunzi. Aha ngaha mu byumve neza, ubundi seke cyangwa se na lipo cyangwa se sis bari baburanye, bamaze kuburana birangira bahaye ibyumweru 2 cyangwa se iminsi 14 XLP sek kuba yaba imaze gutanga raporo y'uburyo urukiko rwagenze n'imyanzuro yose, ko ibyo yavuze n'ibijura cyangwa se itajurira itagomba kurenza iminsi 14. Rero iminsi yari igiye kugera, icyo bita abajaji cyangwa se urukiko rutarabona ripoti y'icyo seke ivuga, bavuga ko rero iminsi 14 iza kurangira ko baza kuba ino taburo babaye kuzuzamo fomu iza kuba ikuweho ku buryo batabasha gusabumitinga. Ibyo ngibyo rero byari ibintu byiza kuri twebwe cyane cyane abahorudazi, ino minsi irangiye bano bantu batabashe kujurira cyangwa se ngo bagire ikindi kintu bakoramo. Turagenda tubigarukaho ubu nanone gahunda kuri gahunda. Ahangaha Ubuhinde nabwo ntabwo bwicaye. Ubuhinde ntabwo bwicaye, buratangaza ko banki zo mu Buhinde ziri interested cyangwa se zirimo ziratestinga XLP on private ledger. Ya private ledger tujya tuvuga ko nza kubakorera ikiganiro nagikoze nuko ntarakibaha, ariko zamaze gutegura icyo bita blending money from A to B, ukuntu barashobora kohereza amafaranga ava hamwe ajya ahandi binyuriye kuri XLP ledger. Ubuhinde bumaze kwihuza na BRICS, India ndetse na XLP. Ibi ngibi rero bikaba bikomeje kugenda bibaho, partnership ya XLP ikaba igeze kure cyane. Niyo mpamvu rero wowe ugomba kuba wagenda umenya ibyo ari byo. Barakomeza tuvuga ati Donald Trump we ubwo arimo avuga ati barimo barebaza ati umuntu uwo ari wese ushobora kuba wasimbura Gergensara cyangwa uhagarariye sex cyangwa se seke, ko agomba kuba yaboneka igihe icyo ari cyo cyose kugira ngo abe yasimburwa mu gihe amatora amaze kurangira. Ngo as a major within the top member say about it to sex to share Gergensara kuba yasimbuzwa. Uwo ari we wese ushobora kuba wamusimbura nawe burya arahari, yamaze no gutegurwa, ahubwo igihe n'ikiko kiba kitaragera ngo nawe bamukureho, kuko ses cyangwa se seke abe yayibonera undi uyihagararira, ubasha kuba yaje atari atakorera under deep state, kugira ngo byose bibe byabasha kugenda neza muri gahunda.
icyitwa Rikitonics ni ikigo kibasha kumanaginga, kibasha gukurikirana movement y'aya macoin yose ukuntu agenda atandukanye. Kiratangaza ko about speed ku bijyanye n'umuvuduko wa XRP wa company na Bitcoin, ko with Bitcoin ifata iminota igera ku 10 kugira ngo transaction ibe imaze kugera ku muntu mu buryo bwuzuye bwa nyabwo. Icyitwa blocks zamaze kuzura iminota 10, mu gihe XRP yo bitwara amasegonda 5. Bishatse kuvuga ko rero XRP ishobora gukora transaction zigera ku 120 mu gihe Bitcoin imaze gukora transaction imwe. Ngira ngo murabibona rero average payment settlement time yayo ukuntu ipanze. Bitcoin ifite iminota 10 mu gihe Ripple ifite iminota amasegonda 5. Rero bishatse kuvuga ko ino cross border payment yihuta cyane kurusha Bitcoin. Nta n'impamvu rero yo kuvuga ngo Bitcoin izakomeza kuruta XRP, aho ngaho waba wibeshya cyane, kubera ko izi gahunda zose zipanze mu buryo bugiye butandukanye. Closing blackout point cyangwa se aho ifaranga rya XRP chart zawe zamaze kugaragaza ko ibiciro bigiye kuzamuka, yamaze kugera ahantu igiye kongera ikazamuka. Rero wewe uyibitseho irinde kuba wayikoraho uko ariko kose, kubera ko igihe kirageze none ngo yongere ngo izamuke ibe yagera kure cyane. Trump's gold tire guys, black background awakening bricks suite. Rero ngo I believe that Trump will be keyed unlock XRP. Ndizera ko Trump ari urufunguzo ruzafungura XRP and new global backed finance system ikaba yatangiye gukoreshwa, cyangwa se amafaranga yose ari backed by zahabu, backed by silver, ibyo byose bikaba byagenda neza. Tukomeza kugenda dusoreza kuri no SEC, aho yo yari yamaze hari hashize iminsi bategereje ko badeposinga iminsi 14 yari irimo irarangira, ariko ku munota wa nyuma icyitwa SEC cyanditse retre adeposinga file bamuhaye yuko agomba kuba yashyira akadomo ku rubanza ko birangiye nta kindi kintu. Ariko ku munota wa nyuma baje kudeklara bavuga ko basaba ko file babahaye baba baretse kuyifunga byibuze kugera mu kwa mbere ku itariki 15 kugira ngo babe bakemura utundi tubazo two muri gahunda yose bafite. Ariko nanone abahanga baravuga ngo iyo tariki 15 undi yajya kugera witwa Garigense baramusimbuje kuko amatora azaba yararangiye, azaba ku itariki 5 ejo bundi. Ati rero n'ubundi urubanza ntacyo rumaze rwa Ripple, kubera neza ko yamaze gutsindwa. Rero yasabye ubufasha urukiko, yandikiye urukiko ibaruwa bababwira bati mudufashe basi mutwemerere deadline muyongere kugeza ku itariki 15 z'ukwa mbere kugira ngo tube twareba uko urubanza rurangiye neza. Ariko nanone ntabwo turamenye icyo urukiko rwasubije, niba ubu busabe bwabyemeye cyangwa se bwanzwe. Amakuru akurikira tuzagenda tureba ibyo ari byo, tuzajya tubabwira. Ariko ubundi niyo gahunda uko ipanze. Ahangaha bari bamaze kugerageza kwandikira icyo ubwo Security Exchange Commission bari bamaze kuyandikira n'undi bayibwira ko igomba kuba yadeposinga ubusabe bwayo mu minsi mikeya itarenze ibyumweru 4, ariko ibyumweru 2, ariko ndi birangira hafi yayo irimo iragenda irangira. Ubusabwe urukiko rwanditse ruvuga ko weho ugomba kuba wujuje form igaragaza imyanzuro yavadiwe mu rukiko ko yemera cyangwa yanze mu minsi itarenze 14, aho bari bamaze kudeklara ko iminsi igiye kurangira. Kandi Ripple ntakinera SEC ntakinera avuga ko iyo link babahaye yo kuzuza iyo form izaba yamaze gukurwaho igihe icyo ari cyo cyose iyo minsi yabashiranye. Yamaze kubyemeza ko izahita yapprova iyo link ikaba yavaho, ikaba yaba dismissal. Ariko uyu munsi SEC yasabye ko bayongerera kugera mu kwa mbere ku itariki 15 kugira ngo irebe ko yaba yamaze kubitekerezaho neza ibigiye kuyikurikiraho, kubera ko ubundi runo rubanza nirumara kwemerwa byose byararangiye. Icyitwa global financial system y'isi yose izahita ihindukire kuri system ya XRP Ledger n'amategeko yose ayigenga.
rero dutegereje kureba icyo urukiko ruza kubivugaho, niba rwemeye buno busabe seke yasabye, cyangwa se bwaboretse bwayanze. Ibyo ngibyo rero ni gahunda y'abantu bose baba bari gukurikirana, kandi zikaba ari inyungu ku ba holders babitse XRP na XLM bagenda bazibikaho, ndetse n'izindi coin zigiye zifatiyeho arizo za CTF, ETF, Pepe, meme coin n'izindi zose zigenda zikoresha XRP Ledger. Izo zose abatazizi ariko zirahari, zinageze kure mu gaciro. Abantu bazimayininga nibo babizi, ariko nako bagenda bazibika bagereza kuzibika nibo babizi, kuko ntizimayiningwa kuko ziri kuri exchange ziri listed. Rero izo zose ni inyungu ku bantu bagiye baziholdinga kuri runo rubanza rwa seke, igihe cyari cyose rwaza kuba rwagenze neza. Rero we SHOAM Pilot Ambassador, nk'uko tumenyereye, iyi ngiyi ni YouTube channel yanyu, mu gihe mukora subscribe ubundi mwumva amakuru agiye agezweho, abambazaga amakuru ya XRP uko bipanze. Rero wowe ukeneye kuzigura SHOAM Pilot Ambassador ndagufasha kuzigura ukazibikaho ku bwinshi cyane, cyangwa se nawe ukabyikorera, dore ko turi muri gahunda y'abyikorere. Ushobora kujya kuri Binance ukazigura, cyangwa se ukajya n'ahandi, ariko ubundi ukabasha nawe kuzibikaho kugira ngo ubashe kuba wagendana neza. SHOAM Pilot Ambassador, GCV Rwanda Ambassador, wowe uri tayari. Mbibutsa ko turi mu cyo bita Pi Fest, mushishikarira kuba mwayikoresha kugira ngo tube twabasha kuba twayigeraho twese. Rero gahunda ni iyanyu, ibikorwa ni ibyanyu, ubucuruzi ni ubwanyu, nk'uko mwaburuhiye igihe kirekire, imyaka irenga 4 hafi 5 mu mininga. Rero nicyo gihe ngo mubyaze umusaruro coin zanyu mwabashije kwibikaho. SHOAM Pilot Ambassador rero, ciao ciao, turi kumwe naho ubutaha.